umuntu akwima ukababara niba koko iyi si tuzayisiga kuki usiga itongo ukirukira imbehe niba inzu urimo ariyo nanjye ndimo kuki wumva ko ari wowe inyagirwa aka gacumindiramo ntirurangiza kandi ntibyoroshye kukabamo iki gikundi nirirwamo kizanyita cyangwa kinyize bihwaniremo urwo nagukunze ntirugira umupaka nta nubwo ruteze kuzagirwaho impaka naruguhitiyemo rwose nta maka naruguhaye cyane pa n'iby'ibiraka asa nawe nkubwire umbwire nawe uko ushaka umbwire nawe uko ubyumva Imana nibishaka izaduha tumane kuko ariyo yashatse. Ladies and gentlemen, reka nizere ko mumeze neza cyane by'umwihariko abakurikira Nyarwanda TV. Ibiganiro byacu bibageraho umunsi ku wundi by'umwihariko Spotlight Show, ikiganiro cyegira abanyempano batandukanye. Uyu munsi twari turi kuri Tapi Rouge tubona impano idasanzwe, n'umucuranzi acunga gitari, n'umuhanga. Namubonye ndavuga ati iyi mpano ntabwo nayihererana, reka nyibasangize mwumve ayitaciye, mwumve ese akorate, ese ubundi ni muntu ki, ibintu bye abikorate, twamufasha iki, tumuha amanota ngahe, ese afite ejo hazaza, ese niki twakora kugira ngo agere aho agera. Yes, reka tumuhe ikaze atwibwire, adusuhuze, ubundi dukomeze n'ikiganiro cyacu muri rusange. Amazina yawe bitwa nde? Okay, amazina yanjye Twiringiyimana Japhet. Twiringiyimana Japhet. Yego, naye ababyeyi ariko iry'ubuhanzi ni Jantitara. Jantitara ni ryo zina ukoresha ry'ubuhanzi. Ubundi umuntu utakuze cyangwa se umuntu ukubonye bwa mbere yumvise Jantitara cyangwa se Twizeyimana Japhet, Twiringiyimana Japhet, amwumva ate, wivuga ute, wisobanura ute nk'umucuranzi none? Okay, ayama rero Jantitara ni umusore. Ni umusore umuhanzi. Ukunda kurimba cyane. Yes. Ukunda gucuranga. Ibyo bikaba byarananiye kuza mu mujyi. Yego. Kugira ngo ngaragaze impano. Tara. Reka mbare ryo nkoresha cyane kwa ryo zina ry'ubuhanzi. Jantitara twisanzure wirekure w'umucuranzi. Nta kibazo kabisa. Jantitara uturuka mu karere, uyu munsi uri muri Kigali, uturuka mu karere. Okay, akarere kande aturutse mu akarere ka Nyanza. Ni naho mu rugo n'ubusanzwe. Yego. Umwana wa kabiri. Mu bana 4. Ufite papa na mama? Yego, barahari baracyari. Ni umusore Jantitara wasoje amashuri. Afite amashuri yisumbuye 3. Yeah. Warayasubitse. Yego. Byagenze gute kugira ngo uhagarike kwiga? Ni ubushobozi bwawe buke ku babyeyi. Ubushobozi bwaranze bangombwa yuko nigayo ngayo. Hanyuma rero andi mita nkomeza nyine kujya gushaka ubuzima. Nuko ufata umwanzuro wo kuza muri Kigali. Yego, umwanzuro wo kuza hano muri Kigali. Uza Kigali ni iki cyatumye uzi Kigali nyine uyu munsi ukaba hari ari mpamvu nagusanze hano? Byukuri akabona bakatuyenza hano mu mujyi. N'urukundo nkunda umuziki. Yes. Nakunze kurimba cyane. Nkunda gucuranga, nkunda gitari, ariko nyine nkabona nimbikora mu cyaro nta kintu bizabyara. Nkajya njya ku muhanda rero gucuranga aho ngo mu makaritsiye yo mu cyaro. Hakamo abambwira ati nyamara ufite impano ikomeye cyane, uramutse ugiye mu mujyi byakunda bigacamo. Nuko naje hano mu mujyi. Nuko waje hano mu mujyi. Uyu munsi waje Kigali mu mujyi kugira ngo ugaragaze impano yawe. Uyu munsi uri kuba hehe? Naje maze iminsi hano mu mujyi, ariko naje nta muntu nkurikiye, nta muntu wambwiye ngo uze. Rero kugeza ubu kabona kanya nawe ufite wo kuba. Na n'umuntu turi kumwe, nta muntu turi kumwe nawe ufite wo kuba. Naje Inyarwanda kuri abantu benshi. Yego. Waturutse Nyanza uzi Kigali. Yego. Uri kuba muri Kigali nta ufite wo kuba. Yego, nibyo rwose n'ukuri. Icyo kintu gisobanura ute? Okay, no kuvuga ngo njye nakunze muzika cyera cyane. Yes. Cyera cyane. Rero
ngenda nkora ibishoboka byose kugira ngo ndebe ko nawe n'umuterankunga wantera inkunga ndeno nkajya njya mu makaritsiye iwacu nkacuranga nk'uko mbivuze mu kanya haruguru rero noneho rero ariko biri kose nkumva rimwe nzafata umwanzuro nzi mu mujyi nubwo wenda nzaza nta mwene wacu ufite nta muntu usanzeyo ariko kubera nyine ukuntu numva niyumvamo impano ikomeye kandi noneho nkunda muzika kuko bikose ni ahantu hari abantu benshi kandi bakize batandukanye rero nzaza ngaragaza impano wenda kubera amahirwe y'Imana ntabwo nzabona umujyaneza ufasha nubwo buryo naje muri Kigali nyine mbese uri kurara mbo uko biri kose rero naraje ambara umujyi ni atari ariko ndavuga uko biri kose ngomba kubamo gutyo adufaranga nazi dukeya two ndimo ndarya mwino minsi hanyuma nkagenda curanga rero uwamese sawa mu gihumbi nkakimanaginga nkabona ko injya nkaramuka yes ubwo udusanyije ku rugendo rwo kuva Nyanza uza i Kigali ariko mbere na mbere ho gatoya mbere ko dutangira kwinjira mu nganzo neza no ku mpano yawe ni ryari wiyumvise ko uri umuhanzi cyangwa se gucuranga gitari okay urumva impano yanjye hatangiye kera cyane ifite imyaka 16 ariko ndangije primaire ubwo ngubwo ndangije rero ko murugo nabarokore nabadeperi ubwo rero ubwo nayo ubwo mbatizwa njya muri korali hanyuma njyana n'amahirwe rero bangira umuyobozi wayo ubwo ntangiye kugenda ntihangiye indirimbo bikura gutya perezida ubwo rero ubwo nyina mbangiye indirimbo bakazikunda ubwo bakwera bamakaya mu rusengero nkaririmba mu gushima Imana nkaririmba indirimbo zanjye batiri ko nyamara uyu musore afite impano ubwo bize kwena bikomeza uko ngera mu kazi gatandukanye ariko nyamara nyine mfite intego vuga ni Mana uzafashe nzabona umuntu uzantera inkunga yego ni muri ubwo buryo yego ndayifata kandi wakwigishije cyangwa warabyigishije mu rusange mbo ngiye no kuvuga ngo nigiye ku mbuga nkoranyambaga abari amasomo ari ukuntu ukanuga searching ukandikamo hanyuma ukabona amasomo akaza ukiga rero nta kibazo nubwo buryo nayimenyemo njewe rero nabonye ufite gitanda baga ati ntabwo nakwihererana ntabwo wancika avuga ati noneho reka nkwegere so aka kanya rero nje kudusangiza kuri gitari uducurangire indirimbo yawe wahimbye uducurangire nyine twumve inganzo yawe okay nta kibazo ngiye kuducurangira indirimbo yawe yego okay reka duhere ku yawe nta kibazo ngiye kubanza indirimbo afite yitwa bumuntu ba umuntu bumuntu niko yitwa bumuntu nukuba umuntu cyangwa nubumuntu oya bumuntu ba nyine umuntu ya bumuntu ariyitanga kucyumuna kwima ukababara niba koko iyi si tuzayisiga kucyo usiga itongo ukirukira imbehe niba inzu urimo ariyo nanjye ndimo kukiwumva ko ari wowe inyagirwa kundusha n'ibicundura zanjye zinyeganyeze kukiwumva ko wanzikomakoma ngo ntahiraho n'ibitara ryanjye rinyakiye kukiwumva ko waricomokora ngo ngume mu kizimwe muvandimwe umuntu tuza duturane iby'iyi si byiduteranya turabibona ejo tukabisiga muvandimwe we umuntu tuza duturane iby'iyi si byiduteranya turabibona ejo tukabisiga
yaje misiyo yamuzanye yehe iyo rero itararangira ntacyo wakora ngo umuhitane yehe iyirangiye arataha nibwo wumva ngo nakabyarangiye yehe uzacungesha uzabibona uko yaje niko ataha none niba ari uko bimeze kucyumpiga uranziza iki muvandimwe we umuntu tuza duturane iby'iyi si byiduteranya turabibona ejo tukabisiga muvandimwe b'umuntu tuza duturane iby'iyi si byiduteranya turabibona ejo tukabisiga muvandimwe b'umuntu iyi ndirimbo tuza duturane muvandimwe b'umuntu iby'isi turabibona tukabisiga ejo bikagenda tukabisiga yego ndakwinze cyane hari amagambo ankomye ngo kubera ikibona itara ryanjye riri kwaka ukumva waricomora ukabona incundura zanjye ziri kunyeganyega ukumva wazicamo kwa nazo kugira ngo ntahiraho ariko nyamara b'umuntu ariko iyi ndirimbo ujya kuyihimba wari mu bihe bihe indirimbo urumva jewe yego naje guhamagara nyine umunyamakuru nyine gutyo ndi Bugesera oya impamagara nyine musaba ikiganiro arabyanga pe arabyanga ubwo biranga ubwo amagana n'undi nawe wani Kigali nawe nimero ziwe nazibonye ndavatu kubikosa ihangane mfite impano mu kiganiro pesi nditegera ndaza rwose mu kiganiro nongere subire hehe mu ntara uko biri kose bimubwiye arambwira ati ntago bishoboka arabyanga abo bantu rero byatumye iyo nganzo inza ndavuga ati nyine kuki bumuntu bakubwiye ngo iki okay rero no kuvuga ngo banambye ari nahamagaye arambwira ati nge ngoresha umuntu umaze kumenyekana uramuzi wamuvuga munyamakuru oya namuvuga kumubwira ati muvandimwe hantebushye ariko wikosore ntabwo ari byiza ariko mu bantu afite channel zikomeye kuri YouTube zikomeye cyane radio yakora kuri radio wenda ntumuvuge ariko uvuge radio kuri TV afite TV yitwa ngo radio we na TV bari uvuga wenda ariko ntumuvuga bon ni The Choice Live okay munyamakuru waho avuga arabe yiyumva nyine abanyamakuru The Choice Live ntabwo nyine mvuze ngo iki ariko ubwo urumva nyine mwaramutengushye kabisa si byiza ariko dufashe impano mu rusange n'ubundi ntawamenya n'izibika zari iki ariko ntawe gomba ateye ibuye ariko nyine ubwo hari impamvu wenda byagenze gutyo ariko dufashe impano mu rusange so ukuramo ubwo butumwa rero niwe wari ubugeneye ubwo butumwa n'abandi muri rusange barimo n'abandi muri rusange kurumva namvuze ngo icundura itara inzira nyine mwaho ngaho yes ubu tuvuga na Jantitara afite indirimbo zingahe indirimbo nyinshi cyane ariko zo numva maze kwandika neza cyane zuzuye ni 42 umaze kwandika indirimbo 42 umaze gushyira hanze abantu bakunda cyangwa se bakurikira indirimbo zingahe 11 izo nikoreye ni indirimbo 8 nizo nakoresha muri studio 3 mu ndirimbo 11 wakoresheje 3 muri studio n'umuhanzi n'umuproducer runaka izindi 8 zose ndazikoranye ubwanjye mu bushobozi bwanjye nkoresheje telefone yego nkoresheje telefone yanjye
na gitari ubu iyo ndirimbo rwose umva cyane imeze neza ifite amashusho n'amashusho yego amajwi n'amashusho wikoreye umva ubwaye niko gutyo na telefone irimo rwose turaza kureba nta kibazo turaza kugusura tukurebe hariya YouTube channel yawe yitwa ishami twicaho TV abantu ukunda ibihangano bitandukanye by'umwihariko abantu bakunda umuziki mwajya ku ishami TV mugakurikira Gentil Tara mukareba indirimbo yikoreye ndetse nizo yakoresheje muri rusange ariko ni indirimbo nziza zifite iki ubutumwa zifite ubutumwa bwa babandi Gentil uyu munsi ninde ushimira mu rugendo rwawe rw'umuziki rero umuntu ushimira ndushimira nawe kugeza kano kanya ni njye ubwanjye urishimira ni njye ubwanjye kuko nuko bikose hano maze kugera ni njye wajya ujya mu ruhare n'Imana njyewe ni subscriber yego subscribe na comment wasara wibagiwe na comment yego ariko yene mugo wenda ufatika kumufuka numva ntawe uko biri kose n'imiryango nagiye gageza ku nyine kuyibwira mabwira ko nyewe umuhanzi barambwira ati ntago bishoboka ntago bizagukira hari umuntu aguciye intege bavuga ati urambabaje cyane rwose se bakeye ugahita uvuga ati nubwo mbabaje ko numva no nabireka ntacyo bimaze si bakeye cyane rwose imiryango ikomeye ari imiryango ya mama ari ya papa nagiye nyine mbabwira ko mfite impano ariko barambwira ati ibyo bintu kubiri kose ntawe bizakugeza nyine ntago ari ibyawe bivuze ngo niba ugiye ku gisekuru cy'abahanzi mu muryango nabandi bantu mu gisekuru cyanyu baba bahanzi ntawe n'undi muntu ubikora ninjye gusa abo bantu b'umuryango bagushinje intege bahaye message ikintu mva nababwira nuko nkomeje urugendo kandi bizacamo rwose nkuko babimbwiye baca intege ntawe nzacine kuko kubiri kose na kano kanya ubu ngubu ndi Kigali kandi ntabwo bibaze ko nahagera rero uko biri kose ndakomeje ngiye gukora cyane senga Imana kandi bizacamo ko biri kose reka twigarukire mu nganzo yacu dukomeze dutarame hari abahanzi ukunda hano mu Rwanda abahanzi nkunda yego cyane barahari cyane harimo nkande harimo umuhanzi navuga yuko ari Romodo niyo boss umuntu mu munsi abire tuzanabonana yego niyo boss ko rwose ubu uzabikira mutabonanye mukunda cyane biramutse bikunda tukabonana byaramerwe akomeye cyane kuko n'indirimbo n'izanye message irimo irasa nk'iyiwe gira amagambo gira ubutumwa abantu bari bumva ikiganiro bari buze kudusharingira byibura iyo message mugereho no kuvango akabashyira mu kabete nta kibazo bijyemo message uko ubishaka niyo mposiko mbanje kugususa mwifuriza ubwo ruhire kuko numvishe ngo wararushinze gusa nkuri ndagushuhuje niyo bosiko mbese uraho niyo bosiko we mbese uraho ndagira ngo mutangarize aka kanya ndi kunyarwanda ndagukunda niyo bosiko kontenti zawe ndazibona wakoze indirimbo nyinshi zidukura ku mutima biyampuresha hari mu rwandiko hakazamo seka ubigenza ute imbabazi n'izindi niyo bosiko ubu butumwa nubwa niyo bosiko uramukunda cyane uri gusoma ku mazi rero ndagira mbwire abakunzi b'Inyarwanda TV ko bashaka kuri YouTube Gentil ariko ni izina ry'ubuhanzi Gentil Tara ariko YouTube channel yitwa
ishami twicayeho ishami twicayeho niho TV niho ushobora gusanga ibihangano bya Gentil Tara umucuranzi wa gitari akaba n'umuproducer nk'uko yabyivugiye kandi nimujya kubihangano bye mushobora kubikunda bikabashimisha kuko bifite ubutumwa. So agatanga rero ndagira ngo uducurangire n'akandi karimbo kandi yose kuwakunze urumva wamuhaye ubutumwa ko mukunda binabaye byiza wazava Kigali munabonanye sinzi niba mufite na gahunda yo kuva Kigali ariko simbizi ariko numwe mu bantu wifuza kuzahura nawe nuramuka muhuye bizagushimisha. So ndagira ngo ducuranye nk'indirimbo ye ukunda cyane ubundi duhite dushyiraho ni yawe ubundi nkumbire bikurikira. Okay. Peer pressure. Peer pressure. Ngiye gushyira. Gacumindiramo ntiurangiza kandi ntibyoroshye kukabamo iki gikundi nirirwamo kizanyita cyangwa kinyize bihwaniremo ngo ntibemere ibyacaci ngo ntibajya no kwa haji ukibibakoza bakwita ipante mapiya puresha buriya ntumbeshya ukaba umfatiranye ngo nukondo umuhini mushya ibi byanundisha n'ibiyogunywesha biranyoreka naranje ndakamarayika iyi ni indirimbo ye ukunda. Ndagira ngo tugenda tugana ku musozo ariko turaza guca nk'akarimbo kamwe mu ndimo za karahanyuze tugana ku musozo. Ndagira ngo banze wibutse n'ubundi abakunzi bawe aho bagusanga kira mikoro nayifashe kugira ngo basobanure neza ubahe na message muri rusange yawe yakuzanye Kigali muri rusange. Hano guhamagara baretse sheri wawe. Ayo gira sheri. Ufite sheri? Yego ndamufite. Oh yes. Mumana igihe kingana iki? Amezi 6. Amezi 6? Ariko banze namurire. Banze mutura karimba ibindi turabivugaho nyuma. Mutura karimbo nyine mubwira ko wageze Kigali. Gato cyane. Reka mukunde ni mu gihe nkawe namukura hehe rurema yarakwitondeye aguha umutima mwiza w'ubupfura aguha ubwiza nageneranywa urwo nagukunze ntirugira umupaka nta nubwo ruteze kuzagirwaho impaka naruguhitiyemo rwose nta maka naruguhaye cyane pa n'iby'ibiraka bwa mbere nkubona wari mu mushanana ni wowe warushinzwe iby'abana nakunyuzeho shaka ko tuvugana uba mukuru ntiwambere umwana ni wowe mwamikazi w'ikirenga ubwiza bwawe busa nk'irirenga kubwawe nakwemera kujya impinga be nkagukurikira no mu manga hari ubwo mba numva naguha indahiro nkakubwira yuko mu gihe nyiriho nta n'umwe uzigera kujya mu cyimbo uzaguma iteka muri ibi byicaro reka mukunde mu gihe umwiza nkawe namukura he rurema yarakwitondeye aguha umutima mwiza w'ubupfura aguha ubwiza nagerera Yesu ni sheri wakira kira mikoro musuhuze neza none mu magambo asanzwe natubwira izina rye ubundi ugire n'ijambo mubwira utari kuririmba. Okay, murakoze cyane. Ndamushuje. Yitwa nde? Yitwa Diane. Adukunda Diane. Ati mukaye karere. Ati muka numva
ni Nyanza nawe Atuye mu karere wa ni Nyanza ariko rero nawe ari Kigali nawe mino miss muri kumwe oya ntago turi kumwe ariko ari arabizi ko waje Kigali arabizi ajya ko nire jambo ajya kubwira ukumva bo ajya ko ankunda cyane asa mukundiye bamukundiye njyewe se bo ibintu bibi bamukundiye okay ni umukobwa utuje kandi mwiza ndetse umukozi ni umukozi akora iki aho ngo yes yadukunda Diane urabibumva shiri warabukunda nabivugiye ku Nyarwanda yego abanyarwanda isi yose irakumvise ariko ngura umwana mwiza kandi uritonda uzakomaza umukunda ntuzamutesha umutwe cyangwa kwaka amafaranga oya ayaguha yes uzamukunde nkuko nawe agukunda aranabyivugiye ati uri umwana mwiza kandi uzakomeza umubare umwana mwiza yes noneho tubwire imbuga nkoranyambaga zawe ukoresha abakunda inyarwanda cyase bakunze abakunze ibikorwa byawe cyase batari babizi bakabakubanya bashaka kubikunda aho bagusanga Facebook nimba uyikoresha Facebook Instagram YouTube n'ahandi okay no kuvuga ngo afite imbuga nkoresha igera kuri platform enye harimo Instagram hakazamo YouTube channel TikTok hakazamo na Facebook bitwa Twiringimana Japhet kuri Facebook Instagram Twiringimana Japhet n'ubundi yego TikTok ni Jantitara kuri TikTok kuri YouTube ishami twicayeho TV ishami twicayeho TV niho ushobora gusanga ibihangano bya Jantitara noneho Jantitara yego mbere yuko dusoza yego ni ibintu bibiri tugiye gukora ugiye kuvuga nimero zawe ubundi numara kuzivuga uducurangira akarembo kakarahanyuze tugasoza duhita dushyiraho indirimbo uhimbira inyarwanda ubundi tugushimira dusoza inyarwanda okay kibazo nimero zawe okay bon ni 07 39 0739 60 50 49 yego ugiye kurimba akantu iri WhatsApp amasegonda 5 ubundi usoza kinyarwanda ubundi dusoza amasegonda make cyane karanyuze 5 amasegonda make cyane 5 ese nkubwira ikishenge se nkugire ntenyabusa kuki se ntagukunda kandi narakubonye reka se nawe nkubwire umbwire nawe uko ushaka umbwire nawe uko ubyumva Imana nibishaka izaduha tumane kuko ariyo yashatse yes noneho ugiye kurimba kandi karimbo k'amasegonda make nako uhimbira inyarwanda.com nyarwanda.com sport showbiz gufasha impano z'abahanzi bakizamuka ndetse n'abandi muri rusange ibigano bitandukanye bya sport amakuru agezweho ibintu nk'ibyo ngibyo nyarwanda.com amakuru atandukanye menshi harimo y'ubuzima urukundo ndetse n'utundi ndetse n'ikoranabuhanga inyarwanda we TV nziza okay inyarwanda we TV nziza itugezaho byinshi kandi byiza amakuru ya siporo aya showbiz ndetse n'ubuzima butandukanye ubw'urukundo n'ibindi ngaho rero tuyikurikire abari mu Rwanda tuyikurikire abari hanze tuyikurikire dukore subscribe tuyikurikire dukore share na comment dukande like tuyikurikire subscribe hafi aho yes Jantitara turamushimiye cyane ni umuhanga ngira ngo mwabyumvise muha amanota muri comment mujye ku ishami
ishami twicayeho Twicayeho TV. Mujye ku ishami twicayeho TV niho dushobora gusanga ibihangano bye. Ni Jantitara nkuko yabivuze, ariko ibihangano bye byose wabisanga ku ishami twicayeho TV niho anyuzaho ibihangano bye. Mu mukurikire, mu mukunde, mu mutere inkunga mu buryo butandukanye. Gihe twabanaga ni Director Melvin One. Ibiganiro byacu by'Inyarwanda TV nakagaruka, turabakunda cyane.